Nigeze anyurira ibiryo, anyurira ibiryo kandi nsenga mbana n'Imana, nkorana n'Imana, ariko aravuga ati ariko iyo Mana muvuga itabaha n'imyenda uko wambaye ikabutura ukambara n'ikibubu cy'abagore, iyo Mana itagutabara igihe umuntu avuga Imana ukavuga sibyo. Chano yitwa Action. Chano yitwa ari ku ngoma. Yesu ari ku ngoma TV. Yes. Reka tubasuhuze kandi tunabaha ikaze mwese inshuti z'Icano ni Yesu ari ku ngoma TV. Mumaze iminsi mumenyera ko hano haca ibiganiro by'iyobokamana cyangwa se ubuhamya ijambo ry'Imana, ndetse rwose tukabatumirira abakozi Imana batandukanye. Uyu munsi tufite umukozi w'Imana umeze neza kabisa, umukozi Imana yasize amavuta mu byubahiro byawe. Turakwakiriye, uribwira abantu badukurikiye, hanyuma unadufungurire ku mpamba cyangwa se ku ruhisho Imana yaguhaye ngo uzane abakozi b'Imana. Reka dusuhuza abantu bose bakurikiranye iyi TV Yesu ari ku ngoma TV, abari hafi, abari kure, abari ku migabane itandukanye. Imana y'amahoro niba umugisha, twishimiye kubana namwe kuri uyu munsi. Amen. N'ubutumire bwanyu turabunezerewe, turabwishimiye. Nitwa Vumilia Jean Claude, ni umugabo wubatse, ni umugisha ukomeye rero kubana namwe kuri uyu munsi. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Reka nshimira abantu bahisemo gukora subscribe kugira ngo bajye bakurikirana ibiganiro. Nawe ugifungura iki kiganiro uhita ubikora, ushyigikire iyi TV twamamaza ubwami bw'Imana. Amen. Reka rero dusenge kugira ngo dutangire gahunda y'uyu munsi. Mana, turagushimiye ko wabanye natwe, ukomeje kubana natwe, uburinzi bwawe twarabubonye, n'ubu dukomeje kububona. Ndasenze ngo imbaraga zawe, icyubahiro cyawe, kunesha kwawe bibane n'umuntu wese ukurikiranye iki kiganiro, umuntu wese umusubize ushingiye ku kibazo afite azanye imbere yawe. Ibendera y'ubutsinzi nizamurwe uhereye dutangiye kugeza dushoje, mu izina rya Yesu Umwami. Amen. Amen. Nagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yeshuwa. Turasoma Yeshuwa igice cya 5 ku murongo w'9. Yeshuwa 5 umurongo w'9. Abafite Bibiliya ziri hafi cyangwa se bayazifite muri telefone, nagira ngo dusomere ijambo ry'Imana turiganireho. Yeshuwa 5 umurongo w'9 hari ijambo rivuze ngo Uwiteka abwira Yeshuwa ati none mbakuyeho igisuzuguriro abanyegiputa babasuzuguraga, nicyo gituma aho hantu hitwa Gilugari na bugingo n'ubu. Bibiliya yavuze ngo Uwiteka abwira Yeshuwa ati none mbakuyeho igisuzuguriro abanyegiputa babasuzugura, nicyo gituma aho hantu hitwa Gilugari na bugingo n'ubu. Amen. Nagira ngo mbabwire abakurikiranye Yesu ari ku ngoma TV, mbabwirira ijambo rivuga ngo Imana igiye kugukuraho igisuzuguriro. Igisuzuguriro umaranye igihe, Imana igiye kukuvanaho icyo gisuzuguriro umaranye igihe. Ubundi iyo bavuze Yeshuwa bisobanura umukiza, Yesu bisobanuye umukiza, Hoseya bisobanuye umukiza. Yeshuwa ni umugabo Imana yahagurukije mu gihe Mose umuhamagaro we wari urangiye. Yeshuwa ni mwene Nuni. Yeshuwa ni general kamanda. Nusoma Bibiliya urasanga ari umugabo w'indwanyi, ari umugabo utagira ubwoba. Mu gihe Mose yajyaga kuvugana n'Imana, mu gihe bari bavanye Abisirayeli mu Egiputa mu Misiri, Yeshuwa yabaga ari inyuma y'amahema ategereje shebuja igihe azavirayo. Mu bintu byatumye rero Imana iha umuhamagaro Yeshuwa ngo akomeze umurimo, icya mbere yari afite umutima wihangana, icya kabiri yari umugabo w'indwanyi utagira ubwoba. Ibyo rero bituma Imana imuhagurutsa kumukoresha. Iyo usomye igice cya 3 usanga Yeshuwa ahuye na marayika i Yeriko. Bibiliya yavuze ngo ahura n'umugabo ufite inkota mu ntoki, aramubaza ngo uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babesha bacu? Marayika ahita amubwira ngo sindi uwo mu banyu, sindi uwo mu babesha. Aramubwira ngo ahubwo nje nonaha. Imana ishimwe cyane, haleluya. Nje nonaha kuba umugabo w'ingabo z'Uwiteka. Nagira ngo mvugane n'abakunzi b'Imana badukwikiranye, ndetse n'umuntu wese uzareba iki kiganiro. Iyo ugeze aho rukomeye, hari igihe Imana ikwaka intambara warugezeho, hari igihe Imana ikwaka ibikomeye ikabyiharira. Imana ishimwe, haleluya.
iyo tugeze ku nyanja aho ngaho Imana irirwariza, ikigusaba irakubwira ngo hagarara urebe, nibyo ngibyo nyine. Imana ikubwira ati intambara isigaye si yawe. Inyanja Imana ikayikoramo inzira, ikayikoramo umuhanda, ukambuka ugatambuka. Iyo tugeze mu butayu Imana igaragaza imbaraga zayo, igaragaza ubudahangarwa bwayo. Iyo tugeze aho ingabo za Farawo zidusatiriye, zidutunaritse, aho naho Imana iza mu mbaraga zikomeye. Hari intambara Imana ubwayo irwana, bikakubwira ati komeza ugende, ibindi birandeba ntibikureba. Nusoma igitabo cyo Kuva igice cya 14 ku murongo wa 24, haravuga ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuriye mu nkingi y'igicu n'umuriro, yitegereza ingabo z'abanyegiputa bacikamo igikuba. Ku murongo wa 25 haravuga ngo akura inziga ku magare yabo, bituma akuruka biruhanyije cyane. Ndashaka kubabwira ko iyo tugeze ku rugamba rukomeye, ku ntambara ikomeye, mu ntambara ziturengeje ubushobozi, Imana iza nk'inyembaraga. Haleluya. Nugera mu buzima ubona butabona inzira, jya ubona ko mu Mana harimo inzira. Nugera mu buzima butagira ishusho, jya ubona ko Imana yabiha ishusho. Nugera mu buzima butagira icyerekezo, jya ubona ko Imana yabiha icyerekezo. Twebwe dushobora kubura inzira, ariko Imana ntijya ibura inzira. Twebwe dushobora kunanirwa, ariko Imana yo ntijya inanirwa. Twebwe dushobora gushoberwa, ariko iyi Imana mvuga ntijya ishoberwa. Yitwa Imana nyir'ibihe, nyir'ijuru n'isi. Haleluya. Reka mbabwire inshuti zanjye murimo mutwumva, ibintu byose tubwira ntibitwumve, iyi Imana ivuze bimera amatwi bikumva. Haleluya. Gira aho ngaho Imana igira ibintu ikubwirira bimera amatwi byumve. Imana ishobora kubwira inyanja ikamera amatwi kumva. Imana yabwira ubutayu bwawe bukamera amatwi bukumva. Imana yabwira Yeriko yawe ikamera amatwi kumva. Imana yabwira igisuzuguro cyawe uyu munsi kikamera amatwi kikumva. Imana yabwira abanyegiputa bakamera amatwi bakumva ko Imana ivuze. Imana, haleluya, ku nyanja ntiyigeze ivuga byinshi, ahubwo ngo yaritamuruye. Kwitamura bivuze kwiyerekana. Haleluya. Yaje ite? Ngo yaje mu nkingi y'igicu n'umuriro, yitegereza ingabo z'abanyegiputa bacikamo igikuba, akura inziga ku magare yabo. Haleluya. Bituma akururuka biruhanyije cyane. Ndagira ngo mvugane n'abakunzi b'Imana muri uyu mwanya. Ntabwo Imana izemera yuko umuvuduko umwanzi yahagurukanye ari wazakugeranaho. Ushobora kuzumva umwanzi ahagurukiye muri speed yo hejuru, ariko Imana izagenda ibicogoza, izagenda ibinaniza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Umuvuduko ingabo za Farawo zahagurukiyemo ntabwo ari wo zageranye ku Bisirayeli. Bahagurukiye muri speed yo hejuru. Imana imaramo umuvuduko mu ngabo za Farawo. Amen. Imana imaramo umuvuduko mu magare ya Farawo. Hari ibintu Imana igicogoza. Reka mvugane namwe mwebwe mutwumva, buriya iyerekwa rya speed governor ryahereye ku nyanja itukura. Amen. Ingabo za Farawo zahagurukiye muri speed yo hejuru, Imana imaramo umuvuduko. Imana ishimwe cyane. Iyerekwa ryo gukora imihanda bagahita bayumutsa ritangirira ku nyanja itukura. Nusoma Bibiliya neza, Imana isatuye inyanja ngo yahamagaye umuyaga n'umuriro bivanze, yumutsa umuhanda yari ikoze mu nyanja. Abisirayeli ngo bambukira humutse. Haleluya. Banyura humutse. Imana ishimwe cyane. Kuri uyu munsi Imana ikuremera humutse. Wa mubyeyi w'Imana ikuremera humutse. Wa mumama we, wa mupapa we, wa musore we, wowe uri kunyumva, Imana ni kuremera humutse. Kandi nagira nkubwire, Imana igiye kugucira inzira utabonaga inzira. Imana igiye kurema ubuzima utabonaga ubuzima. Bwana sifiwe. Haleluya. Igihe kirageze kugira ngo Imana ikuremere inzira aho utabonaga inzira. Imana ikurwanirire ku ngabo zimaze igihe zikurwanya. Dore iki kintu kigiye kuba ku buzima bwawe. Imana igiye kukuvanaho igisuzuguriro. Igisuzuguriro abanyegiputa bagusuzuguye uyu munsi, Imana igiye kukivanaho. Haleluya. Igisuzuguriro abanyegiputa basuzuguye ubuzima bwawe, uyu munsi Imana igiye kukivana ku buzima bwawe. Igisuzuguriro wacyambukana inyanja. Igisuzuguriro wakirimbana indirimbo usanga mu Kuva 15 ku murongo Abisirayeli bambutse inyanja ngo baririmbye indirimbo ikomeye. Mose n'Abisirayeli baririmba indirimbo ivuga ngo ndaririmba Uwiteka kuko yanesheje bitangaje. Ifarashi n'uwihetse yabiroshe mu nyanja. Uwiteka n'imbaraga zanjye n'Imana yanjye n'agakiza kanjye. Haleluya. Bageze ku murongo w'8 aravuga ngo ifarashi n'uwihetse yabiroshe mu nyanja. Haleluya. Aravuga ngo umwuka wo mu mazuru yawe Mana niwo wasatuye inyanja, Abisirayeli barambuka. Mose ngo yageze ku rwego abona
imbaraga z'Imana, abona Imana ntikoresha umwuka wo mu kanwa, ngo ahubwo Imana ikoresha umwuka wo mu zuru. Haleluya. Yakoresha umwuka uringaniye ngungana n'ikibazo Abisirayeli bari bafite, kuko ikoresha uwo mu kanwa ngo isi yari bwiyubika hakaba n'impanuka itateganyijwe, ngo Imana ikoresha umwuka uringaniye ungana n'ikibazo Abisirayeli bafite. Kuri uyu munsi Imana ikoreshe imbaraga zingana n'ikibazo umaranye igihe, mu izina rya Yesu byakire kandi ubyizere. Wanasifiwe. Aririmba ngo umwuka wo mazuru yawe niwo wasatuje inyanja. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Kuri uyu munsi, kuri itariki, Imana igiye gukoresha imbaraga zingana n'ikibazo umaranye igihe. Sinzi ikibazo umaranye igihe, sinzi intambara umaranye igihe, sinzi amakuba umaranye igihe, ariko uyu munsi wa none izere yuko Imana igiye guca inzira aho utabonaga inzira. Nari mvuze ngo igisuzuguriro wacyambarireho ikote, nk'uko ubona buriya hari uburyo wica iperereza, wacyambara ariko tugashyiraho karovate. Igisuzuguro wacyurirana indege kikabwira ati ndi igisuzuguro. Igisuzuguro wakicarana mu ntebe yikaraga muri biro. Igisuzuguro wacyambaraho rinete kikabwira ati ndi igisuzuguro. Igisuzuguro mbese wagiturana mu nzu ya ndivo ntikihatinya, gishobora no kuba mu nzu igeretse. Igisuzuguro ugatura mu nzu nziza ariko warabuze urubyaro, ukiga ukaminuza ufite amanota meza ariko ukabura akazi. Igisuzuguro cyakwataka, ariko nagira ngo mbabwire ibintu wabwiye ntibyumve, Imana igiye kubikubwirira. Haleluya. Igisuzuguriro wakirepeta nawe wagikora n'Imana, ariko reka nkubwire ibintu bigiye kuba ku buzima bwawe. Imana igiye kwirukana igisuzuguro kimaze igihe ku buzima bwawe. Imana igiye kukirukana ubutazagaruka. Imana ngo ibwira Yoshua, haleluya, iramubwira ngo none uyu munsi ngiye kubakuraho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Igisuzuguro bakiryanye mano, igisuzuguro bakinywanye amazi harya imararurutse, igisuzuguro igitare cyabyaye amazi. Ariko Abisirayeli bafite iki? Igisuzuguriro. Bazengurutse Yeriko irariduka, ariko hari kiri igisuzuguriro. Abanyegiputa ngo baravuga ngo nubwo Imana ibavanye mu moko ya Farawo, ariko ntizabageze Kanani. Ndashaka kubabwira ijambo rikomeye muryumve kandi muryandika ku mutima no ku bwonko. Imana yatuvanye mu Egiputa nizatuma tugwa nzira, izatugeza i Kanani. Imana ishimwe cyane. Ngo nubwo baravuga ngo nubwo ibambukije inyanja ariko ntibazagerayo, nubwo barenze ubutayu ariko ntibazagerayo, nubwo barenze Imara ariko ntibazagerayo, nubwo barenze Yeriko ariko ntibazagerayo. Ariko reka mbabwire, Imana ifite intego yo kutugeza aho geza aho yavuganye nawe. Iyo ntego irahari. Wanasifiwe. Haleluya. Bibiliya yavuze ngo marayika aramubwira ngo nje nonaha, nje kuba umugabo w'ingabo z'Uwiteka. Byari bishatse kuvuga icyari bishatse kuvuga ngo urugamba si urwawe, urugamba ni urw'Uwiteka. Intambara si yawe, intambara ni iy'Imana. Aho bigeze n'ijye ugiye kurwana. Amen. Hari intambara Imana igiye kwirwanira ku buzima bwawe. Uhereye uyu munsi ugiye kubona Imana irwana intambara zikomeye ku buzima bwawe. Ugiye kubona Imana irwana intambara zikomeye mu mibereho yawe. Imana yohereje kamanda generali ushinzwe intambara, abwira Yoshua, aramubwira ngo njyewe nje nonaha kuba umugabo w'ingabo z'Uwiteka. Yoshua ngo agira ubwoba, yikubita imbere ya marayika, ngo aramuramya, aramubaza ati ngewe umugaragu wawe nkora iki? Aramubwira ngo kwetura inkweto zawe kuko aho uhagaze nahera. Ngo abigenza atyo, akwetura inkweto. Marayika muha mapu yuko bazazenguruka Yeriko, bazenguruka Yeriko irariduka. Ariko Yeriko iriduka bagifite igisuzuguro. Abanyegiputa bakivuga ati ntabwo bazagera, nubwo Yeriko iridutse ariko ntibazagera. Ariko ndashaka kubabwira ijambo rikomeye. Bageze i Gilgali, ngo Imana ibwira Yoshua ngo keba urubyiruko rwose rwavukiye mu butayu, bakebe. Wari umuhango w'Abayuda, ngo barakebwa. Haleluya. Amaze kubakeba, Imana itivuga ijambo rikomeye, iravuga ngo igisuzuguro cyose mwasuzuguwe uhereye muva mu Egiputa mu Misiri kwa Farawo, uhereye uyu munsi wa none nyibakuyeho none. Haleluya. None ntabwo ari ejo sejo bundi. Eliya yaravuze ngo uyu munsi bimenyekane, ntabwo ari ejo bundi, si mu kwezi kuza, si mu mwaka uza. Aravuga ngo uyu munsi bikwiriye kumenyekana yuko Uwiteka ari we Mana. Imana iravuga ngo none mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga. Nicyo gituma aho hantu hitwa Gilgali na bugingo n'ubu hitwa Gilgali na bugingo n'ubu. Umusozi wa Gilgali
reka mbaha amakuru ku musozi wa Gilugali. Iyo Abisirayeli bageze Gilugali bamaze gukebwa, Imana imaze kuvuga ririya jambo, biravuga ngo manu irahagarara. Imana ibavana kuri systeme ya manu. Iyo Imana ihagaritse manu, itegeka ibyimejeje, itegeka umwero w'igihugu. Haleluya. Hari ibintu byitwa ibyimejeje ku mwero w'igihugu ukarya ku mugisha w'igihugu. Manu ni ihagarara, Imana ishyiraho indi systeme. Imana yashyizeho systeme, biravuga ngo barya ku mwero w'igihugu, barya ku byimejeje, barya ku mishwira. Kubera iki? Kubera ko Imana yahagaritse manu, yahise ishyiraho systeme shasha yo kubatungiraho. Bibiliya iravuga ngo manu irahagarara, bafeta icyo bita Pasika, ngo barya ku mitsima idasembuwe. Abisirayeli bakora iminsi mikuru y'imitsima idasembuwe, bafeta Pasika. Iyo ukiri mu butayu ntufeta, ntibibaho. Iyo ukiri mu butayu nturaza. Buriya mbwira abantu babona baraza cyangwa basigaza, nta ubutayu waraburenze my dear. Niba ubona uhinduranye inkweto, shuti yanjye, ubutayu warabutambutse, ufite ibibazo ariko ntibingana n'ibyo wari ufite mu gihe cyashize. Buriya wanasifiwe sana, haleluya. Niba utakiri kuri level yo gutira imyenda, ubutayu waraburenze kera, uri gusatira Kanani. Icyo nicyo nkubwira. Amen. Wanasifiwe sana. Iyo umuntu yageze Gilugali ntabwo aba akigura twanusurobo twantuza hari yindi level bagezeho. So ibyo simbitindamo cyane, ariko Gilugali barafeta. Gilugali bakora iminsi mikuru. Nubona wibuka n'itariki ya anniversaire, ntukiri mu butayu wowe. Ntabwo ukiri ngo pati ngo ziki ngo ugeze ngo yubiri, wowe ntukiri mu butayu waraburenze. Ugeze Gilugali, wowe ugeze mu minsi mikuru yo gufeta, nubwo utaragera Kanani neza, ariko wageze uri kurya ku mwero w'igihugu. Amen. Nagira ngo mbabwire ijambo ry'ubuhanuzi ngiye kubabwira. Imana igiye gutegeka ibyimejeje. Amen. Bigiye kugaragara ku buzima bwawe. Imana igiye kuguha ibyimejeje. Iyo tuvuga ibyimejeje hari igihe abantu batabyumva. Iyo tuvuga gufeta hari igihe abantu batabyumva, bitewe n'igihe umaze mu bibazo. Zaburi iravuga ngo hari kurira kwarara umuntu, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Birashoboka ko umaze igihe imara, umaze igihe mu butayu, umaze igihe hahandi hakomeye ku buzima bukomeye nk'igitare, umaze igihe, ariko iyo umaze kurenga ibyo byose mvuze, ugera ku musozi aho Imana itegeka kugira ati none igihe cyo gufeta kigize gute? Kirageze. Gilugali barafeta, Gilugali haba fete, Gilugali, amen, habaho iminsi mikuru. Imana ishimwe cyane. Ndatangaza ari igihe cy'iminsi mikuru, ndatangaza igihe cy'amafete, ndatangaza igihe cyo kubona Imana, ndatangaza igihe cyo kubona ibihe bishya, ndatangaza igihe cyo kurwanirwa n'Imana. Uhereye uyu munsi ucyumvira ijambo, none ubu tuvugana, Imana igukuyeho igisuzuguro, ugiye kubibona. Ukimara kumvira ijambo, hari igisuzuguro kigiye kugenda. Wowe ntabwo ugiye kuvugana nacyo, ahubwo Imana igiye kuvugana nacyo. Wowe nturi bufate umwanya wo kuvugana n'igisuzuguro kikumaze. Imana ivuganye nacyo, iravuze ngo none uyu munsi ngukuyeho igisuzuguro abanyegiputa bagusuzuguraga. Haleluya. Nicyo gituma aho hantu hitwa Gilugali na bugingo n'ubu. Niba uri kunyumva neza, ugiye kwinjira mu minsi ya fete. Niba uri kunyumva neza, ugiye kwinjira mu minsi yo gufeta. Niba uri kumva neza, ugiye kwinjira mu bihe, haleluya, mu bihe bishya byo kubona Imana. Ugiye kubona Imana, ugiye kubona imbaraga z'Imana, ugiye kubona ubutabazi bw'Imana. Gilugali barafeta. Gilugali haba iminsi mikuru. Wanasifiwe sana, haleluya. Gilugali ntabyo gupfundikanya. Gilugali amateka aba yahindutse. Gilugali Imana yahakoreye ibintu bikomeye. Abayuda barafeta, ngo bakora iminsi mikuru, bafeta Pasika, barya imitsima idasembuwe, bafeta iminsi mikuru y'Abayuda. Ngo nicyo gituma aho hantu ngo hitwa Gilugali na bugingo n'ubu. Nagira ngo mbabwire ngo Imana igiye kugutereka ku musozi wo gufeta w'ibirori, ubyumve neza. Haleluya. Wajya kubona abandi bafeta, abandi bashimuka, avuga atari ko bari abavukiye ameza ngahe giye mvukira ngahe. Ariko ndagutangarije, igihe cyo gufita kirageze, igihe cyo kubona Imana kirageze, igihe cyo gutabarwa n'Imana kigize gute? Kirageze. Haleluya. Ugiye kubona Imana, ugiye kubona imbaraga z'Imana, ugiye kubona ubutabazi bw'Imana. Uhereye umunsi wa none, injira kuri Gilugali yawe, injira ku musozi wawe. Hari ubutabazi Imana izanye ku buzima bwawe. Ugiye kubona Imana mu buryo budasanzwe. Ugiye kubona ubutabazi buturutse ku Uwiteka Imana Nyiringabo. Kandi Imana, haleluya, iravuga ngo ku bwanjye nzabiyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa. Icyubahiro n'amashimwe mu nshima sinzabihundi, sinzabisangira n'icyitwa Imana, yaba ariyo hejuru, yaba ariyo ku isi, yaba ari imuhengeri. Oya,
mashimwe munshima sinzayasangira n'indi mana. Nagira ngo utangarize rero igihe cyo gufita kirageze ku buzima bwawe, igihe cyo guhura n'Imana kirageze ku buzima bwawe, igihe cyo kurwanirwa n'Imana kirageze ku buzima bwawe. Uhereye umunsi wa none ibirenge byawe bigeze igirugari, bigeze ku musozi aho Imana itabarira abantu, aho Imana iremereye ibirori abantu bayo, aho Imana ikora igisugo ku buzima bw'abantu bayo. Igisuzuguro rumaranye imyaka n'imyaka, uyu munsi kirakurekuye, kubera ko ivuze ikoze ntabwo ivuze izakora, ahubwo ivuze ishyize mu bikorwa. Bwana sifiwe, haleluya. Uyu munsi wa none wakira umugisha kandi wakira ubutabazi buva ku Mana. Nagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga. Nigeze ntiri inkweto, wenda mbahe gato sample, urugero rumwe. Nigeze ntiri inkweto umuntu twaririmbanaga, nabyina akavuga, akaza akanyongora ati byina gake inkweto yanjye idahengama. Ni ukuvuga ngo ibihe byose ufite bihita bimanuka, ibihe byose ufite bihita birangira, kuvuga ngo uri mu mavuta uhita ucomokoka. Akaza akambwira ati byina gakeya, kandi nabaga ndi mu bihe pe, ariko akambwira ati wabyinnye gakeya ko inkweto yanjye iri buve hano yashize, kandi nabaga mfite amavuta. Nkavuga ni Imana ndakubyinira, wankuye ahantu kure, ya data we, wankuye ku rumogi, wankuye mu mabandi, wankuye kuri esasi, wankuye kuri kanyanga data. Nkavuga ni wankuye mu ikanevu, wahinduye amata, nkayibyinira nubwo mu bifatika ntacyo nabaga mfite, ariko nibukaga hiya n'Imana vaye. Nkavuga ingejeje ahangahe, nkaba ndi umukristo izangeza n'ahandi. Nabyina akavuga ati byina gake inkweto yanjye idahengama, byina gake gabanya volume, nkahita manuka. Icyo ni igisuzuguriro, ni igisuzuguriro. Ariko ubundi Imana ibaye ko ntayo mubonaho, akaba yifite mu mutima, ariko mu bifatika by'inyuma ntabihari. Kujyo gihe nabaga nambaye ikabutura n'ikibubu mama yanyohereje muri 2004. Mama yumvise ko mbaho anyohereza ikibubu cyo kurara na cy'abakire, nkajya nyambara ku manywa. Nigira neza ndi Imana ihambaye, nzakugirira neza. Haleluya. Umuntu andebera inyuma aravuga ati ariko iyo Mana itaguha ipantaro, itaguha ishati, ibaye ko ntayo nkubonaho. Ariko ndayifite. Natera Gatarina sinkitera Gatarina, nayo amabandi 50 mu Rwabanga sinkiyoboye amabandi, nabaye murokore. Nanywera umugingira ku rwego nceza muri kaburimbo muri 2 nta radio ivuga. Abo twasangiye tabi barasaze, nyina nzaje yumvise iri mbwira ati koratize, ari rukanga n'umuntu haragaruka, ngende muzima. Mbasha kumenya Matayo na Mariko ndabatandukanya, Korodina na Korode nzi kubatandukanya, nzi kumenya inzira yangeza muri famiye. None si ariko data we, Imana ni nziza, ndafashije. Ndavuga nti haya, ibyo ngibyo hari igihe idahera inyuma igahera imbere. Ndamubwira nti ndayifite. Hari igihe uyisobanura ntigaragare, ariko hari igihe ikora ibintu bigaragaza ubumana bwayo. Kuri uyu munsi Imana ikora ibintu bigaragaza ubumana bwayo. Bwana sifiwe sana, haleluya. Ariko wenda hari abantu bavuga ngo turirata. Ntabwo twirata, turarata Kristo. Ntabwo nyiri kuri rwa rwego nkikuburirwa, ntabwo nyiri kwa rwego rugenda rubari rukora imibare ngo saa sita ngo ubukwaro naka barahishije. Hari igihe twakoraga imibare tukavuga ati kwaro naka, kandi imibare igahura, ukavuga tubashyizeho amazi y'ubugari, ubu ngubu imboga zimaze kugira ugahita ukahita ukomanga. Ntabwo tukiri kuri iyo level wapi. Imana hari ibyaje usigaye uvuga ati muntegurire gahunda imeze gutya. Imana irakora, abavandi mwahuriza muri Imana icyubahiro. Haleluya. Imana irashoboye, Imana irakomeye. Ntabwo tukiri muri bwa buryo bwo kugenda uba muri famiye, umwe yakurambirwa akaguhereza, undi yakurambirwa kujya ahandi kusaba indaro. Ibyo reka. Igisuzuguro Uwiteka yarakirukanye, n'icyari gisigaye Uwiteka kubita, vanaho, sunika. Nkuko leta y'u Rwanda yaciye nyakatsi igira ibintu sunika. N'ubu uyu munsi hari ibindi biba bikitwirukangaho, nabyo nibikubite. Nyiri ahangaha umva, nyiri ahangaha nibisezere bigenda butazagaruka, n'izina rya Yesu. Nigeze mara igihe kubyara byaranze, sengera abantu bakabyara. Nta gisuzuguro kirenze icyo. Tikusengera abantu bakabyara we bimeze bite, byakwamiye. Ariko bakiha igisuzuguro bakavuga ati wowe saa 8 nijoro buri kubwiriza, ugataha urushye, gahunda bikakunanira. Abantu nabagomesha. Babwira n'umugore wanjye bakavuga ati igihe cyo gutera umugabo ari mu materaniro abwiriza, ntihagutera inda ryarise. Hari aravuga ati uzi kubanza ari byo. Imana we, abantu urumva mara imyaka 2 byaranze, urumva. Ariko Imana irambwira, ndi gusengera ambwira ngo nirukanye umwuka w'igisuzuko ku buzima bwawe. Imana irabikora. Mfite abana, mfite Adora, mfite Adorayine, mfite Adore, mfite Adonis. Nta marufabe ntugire ngo hari abantu bagasha bite byane. Nta mwana wese wagira ngo hari umwana nzita Vumilia, kuzi ko shabiwe, kuzi ko ryankurikiranye kuva ari ry'abagore banyise Vumilia kwihangana, izina ry'abagore. Mama yambye ari umukobwa ageze mu 5 sugana aravuga ati Vumilia mwana ngubyare ntunguye. Vumilia naravuze ntawe nzita Vumilia, rero nzakora igisekuruzo gishya. Ubu ngubu ndi gukora famille.
famiye naricomokowe pa mu bisekuruza bya nkomoka karande zose pa nicometse kwa Yesu nicometse kwa bagada aho ngaho mu banyamugisha naho wambariza ubundi kuko ngiye wumbarije ibisekuruza nkabingahe byanjye ntabyo wabona ntabyo nzi na data mubonye nkuze namubonye 2010 use ibisekuruza byanjye bankomoka ndahaza ibyo wa mama se ndabizi narahakuriye ko jewe share ko satani uri umugome ariko Imana no mugira neza ndagushimiye ndi imbere ya kamera Uwiteka uhimbazwe wangiriye neza uhindura amateka niba narabonye mama 2009 nkabona data 2010 ayo mateka yo umuntu nawe yumve ibindi tuzabikomereza aho ngarutse kucyo mbabwira Imana igikubita umwuka w'igisuzuguriro nambaye ikabutura imyaka 5 idahindurwa ndi mu buzima bw'umumayibo nta gukora dusha wenda yo nandi makuru tuzayavuganaho kubera kurara mu bizu bitabamana kubera urumugiro kambwira tore kuri Matora Rwanda form mu gitondo tabirinshizemo nkasanga inyo n'imyanda binyuzuyeho kumesa kwanje ari kugenda nkicara mu ruzi nkangura bikanyumiraho ngwarinda izuba ryavaga wabonaga inda zizagara inyuma ku gikoboyi twe nago twazitaga inda twazitaga abafaransa cyangwa abaswisi zaba zikuriye kavuga ati mwana tabafaransa bamere nabi gweto rishyirwa inda ukajugunya Mana yanyijije abafaransa bo mu muhanda kankura mu ikane bikankura ku mutsima muri Mondisi uwera himbazwe remeza himbazwa papa nshuti yanjye wewe warucitse intege nkubwiye ko Imana iriho niba unayishidikanyaho Imana iriho irashoboye ihindura amateka n'ibihe wihiteka himbaza haleluya Imana igivana ikintu biti gisuzuguriro hari igihe nabaye kungira ku rwego nabura umusanzu w'iryitano muri korari abo twabanye barabizi muri za Nyaruguru ubuzima bwaranze ariko Imana ikambwira ngo nzakugirira neza nzakuvanamo umugabo abantu bategeze batekereza ko ari wowe iyo muye n'abantu benshi bagira ngo n'umuntu dusa ko abantu benshi muri za 2004 bamagara vie kaga iyo ari igiwa mu bigeragezo baguhamagariza no kwitaba umuntu yandeba kubera inzara amatama yari yarahombanye ukagira ngo ndi kunyunguta bo bagahamagara ati muze nkitaba nyine nta busobanuro waba ufite ariko ndashimira Imana ivuga kandi gakora Imana hari igihe yirukana umwuka w'igisuzuguriro abantu twaganiriye mu kuri kino kiganiro n'abazagikurikirana ucyumvira ijambo uzavuga ngo igisuzuguro kwa Herine Imana isezerera umwuka w'igisuzuguro Imana yavuganye na Yoshua nakiriho nitwe turiho Imana ivuganye na Claudine ivuganye na Ntuza na Bernard umunyamakuru haleluya ivuganye na Claudine ivuganye na Bernard byumve neza haleluya ivuganye n'umuntu udukurikiranye iravuze ngo uyu munsi mbakuyeho umwuka w'igisuzuguro igisuzuguro abanyegiputa babasuzugura nikizongera ndakirukanye icyabarozi babasuzuguye ndakirukanye icyabatubaha Imana babasuzuguye kigende mu izina rya Yesu icyahutuye bagusuzuguye ndakirukanye Imana navuze ngo ngukuyeho igisuzuguro abanyegiputa bagusuzuguye biravuga ngo nicyo gituma aho hantu hitwa Gilgal na bugingo nubo bafeta Pasika Imana irahagarara ndatanga itangazo igihe cy'amano kirarangiye hari igihe umuntu aba ubuzima bumeze nko gutungwa na serumu ubuzima bumeze nko gutungwa na serumu batakohereje akantu cyangwa utandikiye message ngo ibintu birakaze wandikira umuntu ubuzima uriye saa sita ntuzi kuri burye nijoro ibyo birarangiye kwa Herine umva ariko mutangaze ngo kwa Herine umuvuga ngo bye bye igisuzuguro gisezeraho wicaye vuga ati igisuzuguro pepa katika jina la Yesu igisuzuguro cyo kwambara ubusa igisuzuguro cyo hari igisuzuguro butinzemo igisuzuguro cy'ubuzima budafite icyerekezo umva gisezere muri uyu mwanya Imana ikuntumyeho iravuze ngo ugiye kwinjira mu gihe cyo gufeta haleluya ugiye kwinjira mu gihe ngo wenda ni nk'imigani ukabona ngo umuntu yagize ngo yubiri ngo umuntu ngo yafese ngo anniversaire nanjye namenye igihe cya anniversaire nkuze mbyaye nkakangahe n'umugore wantunguye n'abana nibyo bita Sevarate ntago nari mbizi hari ubuzima bo mu byo ntubimenye ariko 2024 nanjye nabonye bantungura bankorera anniversaire asike igisuzuguriro kwa Herine umva haleluya igisuzuguro kwa Herine abandi bakabaha impano kuva mvutse nje nibwo nari nakiriye impano kuva nabaho mvutse mu nda ya mama na data hari n'abantu batazi kubwirwa neza hari abantu kuva mvutse nibwo nabonye abantu bangaragiye bambwira neza mbese ndavuga ati nanjye ahanga ariko noneho reka tuvuge ngo wambaye neza nukuri Imana ihabwe cyubahiro noneho niba n'umuntu wakubwiye neza reka tukubwire neza imbere ya kamera wambaye neza urakoze cyane dayimoni ni twabivuganye dayimoni niticwa no kwambaye rinete yicwe niyo style niticwa n'isengesho ngiye gusenga
nukuri ihita ikubitwa nuko wahaye kado. Nukuri Baguhaye kose kado. bukomeze bazizane kado. Hallelujah. Ndazishaka mbayeho ubuzima bw'imyaka myinshi nta kado nigeze nakira. Nambaye umwenda umwe ikanzu imwe nyambara imyaka igera muri 5. Ibintu birakaze mu mujyi wa Kigali ubutayu bwose buramenya. N'amasaye ubu ngubu nahaze ikintu bita inkweto y'amasaye. Nayambaye igihe kirekire kuko yabaga ari inkweto ikomeye cyane ndayambara. Mbaho mu buzima bwo kubyiruka nta data mbona nta nubwo nzi n'isura yiwe. Nta muntu wigeze umbwira neza ngo ambebeze. Urugo ntirwampiriye byibuza ngo ngire umugabo ambebeza ambwire neza. Ariko Yesu yarambebeze. Basabana ne bajya hasi bandikemo commentaire bavuga I love you. Turagukunda. Yesu aragukunda. Mwuka wera aragukunda, Imana iragukunda, nanjye sinakurwanya, nta no wakuvuga nabi ndaho. Ndabizi rwose. Ubwo rero nubura n'umuntu gusohoka nuzisohokana. Nicomoye mu gisekuruza. Eka nguha ga password impe naga password abantu badukurikiranye. Nubura umuntu ukubwira neza ibwire neza. Nubura umuntu gusohokana isohokana. Ubu naye nje niyo system isigaye ndimo. Ariko noneho uyu munsi ubwo ntidushoje bavandire kaduhindiraho ibindi tuzabiganira ikindi. Umuntu uri bugere yere kwa ansohokana. Ariko iki kiganiro kiraryoye. Indi pariti ubwo muzayitegereza. Ariko abantu bakeneye ko tuzongera kugaruka babishyire hasi muri comment. Babyandike muri comment. Umuntu ukeneye ko twongera kuganira tukaganira muri Imana tukabaha ubuhamya muzabishyiremo hasi ubwo nzabibona. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Turanezerewe cyane Maria. Tambutsa nimero yawe hari umuntu wakwifuza gusenga nawe kuri Yesu ari ku Ngoma TV. Tambutse nimero yawe. Nomero yanjye umuntu nyeneye address genda ku Bihamya TV. Yego. Ibihamya TV byandikamo nibyo ubona. Uhita unambonaho ukore subscribe ukore kuri kakantu kameze gutya. Yego. Hanyuma comment. Nomero hasi uyisangamo ariko bikugoye ni 0785 28 41 50 0785 I love you so much. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Amen. Bye bye.